Nimukomeze mwiyumvira abantu kuri satellite za Rudi, intekerezo zabo, ibyifuzo n'ibibazo bafite n'ibisubizo bagerageza gufata, ibihwana n'ibidahwana, ibihusha n'ibihamya, mwese mukurikire hano. Musangira ngendo wa munyapolitiki we, murakoze kuzamura iyo ngingo. Yego, mose w'urwanda w'abanyarwanda w'abanya East Africa w'abanyafrika kiremwa muntu ku isi narahasesekaye, bakomere dukomezanye urugendo rw'amahoro mu murindi wa demokarasi nziza kandi yihuse iherekezwe n'umurindi w'Uwiteka. Namwe ijambo ni iryanyu, urimo uvuga ibyiza. Yego, kunanirwa nano gucogora. Yego, ubu mudacogora, ihangane mukurikirane. Yego, aba bantu bane mushimira aba bagabo. Yego, gira muri bane. Yego, twabakurikiranye, twababonye kuri satellite za Ruda bakora imirimo idasanzwe ku isi yose, baritanga batitangiriye itama, birumvikana, birumvikana ku isi yose. Abaruda bose b'abanyakode bose bari kubona imirimo yabo y'intashyikirwa. Yego, barakoze cyane kandi nawe urakoze cyane kubanzuza. Yego, iza ibiganiro abona aho igihugu kigeze, iza ibiganiro abona aho igihugu kigeze, ni ashaka kutugira abacakara ubutaka bwa gakondo. Ni bibi gucyakaza abantu kuri gakondo. Bagushakisha kuri satellite wari wabuze. Bibazwa abanyamurenge. Abanyamurenge? Bibazwa abanyamurenge sha. Koroneli, duhindisha. Bimeze bite? Abanyamurenge barifunze bari hariya. Yego, baritunze. Uko bagiye kuzorasa abandi banyarwanda. Ntagiye muhunga amashamba mwoga kurasa mworoma nkababuze isi yabashiriyeho. Urabatutse? Urabatutse? Yabashiriyeho mugenda mworoma mubizi munsi y'ibiti n'imizi mugenda muhirya y'ibiti. Ati abanyarwanda nindu bibatera abanyarwanda mwararushe baragowe ndakubabariye ni jamba muri Kenya pe wimbeshe mureke tuzane imirambo ngo ugeze umbona muri Kongo njye kuyifotora duhindishe twabwiye mba nkubwiye kamisi twabwiye kuko tudafite gufata imigi zagoma za Sake oyo mukahafata sicyo kibazo tugamije. Mugamije iki? Sobanurira isi. Sicyo tugamije cyo gufata imigi. Mugamije iki? Defanda. Sicyo turafite. Sawa. Epo kare yatubwiye ngo nari ndi muri Kongo muri 97. Uwo ruhindisha. Yego. Amaze ngo sanze ibintu ngo sinzi bamuzanye amaze ngo mugende murasa mu Banyarwanda. Ubu barasi. Koroneli, ngira ndabarasa umva ikivugo cye. Reka nkubwire rero uzaza urwana urwo uzashobora yarashabagira Rwanda muri Kongo. Koroneli, warashe Abanyarwanda? Nkubwire kuko iyo saa kuvuga ntingana na noru kivu yose. Uri kubarasa noru kivu yose kingana. Duhindi karamukorera kanabyimuje mva aha wa dush arabyivugira koroneli nyanga urukiko rwa rubana ruje. Yego, ngabagiye gusobokora rubanza rwa kagamenyekana wejo bazabara kagame baza kuri aba ngabe ni baruhindisha mwarukiko ngo mukomereza uvuga ngo murango yo murwe mwishe ngo ntago mwerekana imirambo ubwo mwebwe bo mwishe muyashire murabarya mubagira gute cyereka cyangwa gukoze niba benda mubarya bakaba mwanga kwerekana utwo tunyama twa mushaka kwirira ariko niba wapfuye nyine yapfuye bayishyira he ubundi kumwerekana no kutamwerekana byose ntibisa ahubwo njyewe namwerekuwe abari hano nuko bikoranye ndabemera nabyibuze n'ababo babaririre bavuga bati yo ati disi ndorera benda Maritini cyangwa Yohana cyangwa Petero cyangwa yarapfuye abandi bapfuye w'i Rwanda. Yego koroneli ngo noru kivu yose turayifite. Noru kivu yose murayifite? Sake nk'umugi gatoya na Goma na akantu gatoya. Yego, icyo dutegereje gusa ni iki? Ni iki dushaka? Ni kimwe. Ni igiki?
mushaka iki kandi iba ngomwa tuzabifata kuko nimuguma gukomeza imitwe ayo muzi kugira ngo mwiza zemwirwa mubesha abantu ngo abana babo barahari kandi mwari bamariye muri Kongo bari mu kugwa muri Kongo kandi ari abanyarwanda mujye mwandika gusa hasigaye n'inkiko zeje muri hazaza byose byandikwe tuzohafata abari mubaje he tuzohafata yuko tutamenya amaraso muzamenya amaraso nabari uvuga bamenya amaraso ko bararwana abandi nabo bazorwana bayamene tugira ngo ragongo ngubwaho bamuzana ngo abangwa ngo bapfuye ese kutaza nabapfuye muri leta cyangwa muri sadeke n'abandi ukazana ngo abana ba MVN bapfuye gusa ibo ntibagira amaraso yo gupfa arakubajije koroneli bambari wa Kagame nabo bazakurikireho mwe mwandike buse karamira iry'ibitabo ibi ngiye barabizabatisura mu minsi iri imbere tekereza ahandi mukomeze mu Rwanda ndaza kureba muzarugarukiriza harya sake murayifite reka nze mwereka kandi kantu banyeretse sake nayo niyo mwayifashe simbize rwa bimo kutubwira ko ngo nta muzirikare kuri satellite ngako karagaragara nizani ramwe zanyu wa mugore wa Rwegara yavuze ngo nini ramwe zivuguruye zivuguruye Simpakana kwa serikali watapfuye n'umunsi bapfuye pe. M23. Kwa serikali bapfuye muri M23 ndabizi ko bapfuye. M23 bapfuye? Urabyemeye nako? Ako se cyo gituma urugamba rutaje imbere. Kuruba kami. Aga namwe muvuguruye kabisa. Yo muri mugukora ntago bishoboka muri kariya karere. Kandi mugiye guseba ruhindi. Nimo ayo avuye muri Kongo mugiye gufasha ngo M23 aya ni iki? Inkotanyi. Ya bindi bagiye gufasha ni APR. FPR ihutanye. Bagiye kubafasha ngo kugira ngo batahe. Duhindish. Twebwe iyo twishinzisa twerekana. Imirambo. Amahiti nimwe muzerekana. Muzi imirambo muyishirahe ako nzi bituma ibitagenda bigenda aiba bapfuye bapfuye ni mu rugamba yego bageze ngo ko bararwana n'ibiki ko bararwana n'abasirikare nabo barwana abapfuye bashirwahe ikibazo kiriye cyo kuvuga ngo kuzana imayiki zanga abazizana yego iyo waruvuze ati babakuye hariya nakuvuga ngo abantu bapfuye gupfa ni ukuvuga barangije nawe baragufasha bagucyura muri Kongo mujya kwica abantu n'uyu munsi muracyakendagura abantu mu karere mu rugamba bagomba gupfa ngo kandi abandi aho bizabagarukiriza mukomeze ngo mu Rwanda muhishe imirambo hari n'igihe muzahisha n'iyanyu batawe warabicaga ahubwo ngaho reka nkubaze amateka wigeze ufata wewe warabicaga ahubwo ngaho reka nkubaze reba biriya bintu badushyiriye hariya ku rubuga bya ziriya sikoye ngo ntibazishe abantu